umudogiteri usanzwe yamwihereye ibinini by'agahinda akagenda asimburanya kugeza umugore bamujyanye babajyanye ku ba psikolog psikolog bigera kuri nivo abajyana kwa psikiyatere noneho batangira kubatere gutyo ariko iyo elekitoroshoke kuyibaha ubwo ndi kumwe n'abagore bakuze kuyibaha uko bagenda bayibaha bibatera ibyishimo ibyishimo byagabanuka bakongera bakaza bagafata iyo elekitoroshoke nanone muri ko neza reka bagakomeza kwibaho uko bakomeza gufata iyo elegitoroshoke iyo esete niko bagira ikibazo cyo kwibagirwa mbese cyakwiriye kubagirira akamaro mbese ni nka dorobwe kibagirira akamaro nicyo kibica kurushaho bakagira ikibazo cyo kwibagirwa aha ndi kuvuga ku bagore bari mu rushako rwangiza ni bo bantu nakozemo egisipiriyanse iyo rwara urugendo rwangiye ruzangira uwo ngomba kuba ndiwe ubungubu nkazagira icyo mbwira abantu atari ibintu gusa nasomye gusa mu bitabo ari ibintu ngiye nabonye n'amaso yanjye ibintu ngiye nabashije kugira kubamo mu buryo uretse n'abo ngabo rero babifite mbese uko kwibagirwa bazaga kunuze kuri ibyo bitaro uko kwibagirwa natwe dukuze gushobora kuhaba nawe ukuze nukuri iruhande na wa mubyeyi wawe ukuri iruhande ashobora kugira kwibagirwa uko kwibagirwa kuri muri etaje zitandukanye kugeza aho bishobora kuba arisayima aha rero tugiye kurebera hamwe kwakwibagirwa kwibagirwa gusa kwa kwibagirwa gutya gusanzwe ni gute wafasha wa mubyeyi wasigaye ni gute wafasha wa musaza wawe mukuru wagize ibibazo akagera igihe cyo kugira kuko ntabyita iki? kuko ibi bintu biza no ku muntu kenshi na kenshi mbese urizore uba wenyine udashaka kontakite n'abandi bantu udafite akitivite zo hanze akora zitandukanye zituma ubwonko bubasha za none zitangira kugira gukora gukora ukundi kuntu ubwonko bubasha kuba akative udasoma ibitabo mbese bituma arushaho gushakashaka bene uyu muntu kwibagirwa bimufata byihuse kurusha wa muntu uhora ari muri jugujugu ahangaha ni gutya na gutya bimeze nagiye gusoma eee akitiviti niyi ngiye kwiga wenda koga ejo ngiye kwiga gutwara moto ibyo uwo muntu ntabwo bimufata na wa muntu uhora uri aho ngaho yifatiye intuze afite igitabo gusa arimo gusoma ni ibyo ngibyo rutine yaramenyereye umwaka umwe imyaka ibiri itatu ine itanu irashize n'abari mu rushako rwangiza ba bandi bafungiranye barambitse ibintu byose bagashyira aho ngaho bakigira muri ya rutine ndabyutse nakarabye nagire guke nta kindi kintu ubwonko bukora iyi ndwara bazayirwara ndababwize ukuri si ugukina aha ngaha ntabwo ntazanganje kubabeshya uyu muntu rero wamufashe ute uyu muntu nta kintu na kimwe asunikirwa gukora atagishaka nicyo kintu cya mbere nta kintu na kimwe ugomba kumusunikira gukora atagishaka kuko iyo umusunikiye gukora ikintu atagishaka we aba afite hari urwego ashobora kugeraho akaba ari mu isi ye ku buryo we kubona yuko ari kuvanga amana nabyita iki? ari kuvanga umuceri n'amata kuri we muri we ni ukuri ibyo bintu kuri we nibyo niba ashaka kugira wowe ukibwira yuko ayo mata agomba kuyashyiramo amazi ashyushye ntabwo bizashoboka n'ujya kumukoresha ikintu adashaka iyo ugiye kumukoresha ikintu adashaka ahita aba ku buryo muri we hahita hazamuka ikintu cy’uburakari. cyangwa se agahita abona iyo ari wa muntu uri kuri sitade atangiye guhisha hari sitade bageraho bagatangira gushaka akaba atangiye kubona neza yuko atangiye kwibagirwa noneho agashaka kubikamufura kugira ngo wowe cyangwa ngiye tutabibona iyo wibeshye rero ukamwereka yuko ugashaka kumwereka yuko ibyo ari gukora ushaka kumusunikira gukora ibindi bintu wi ahita yumva ataye agaciro hari n'uhita yifunga yifunga ku buryo nta kindi kintu kizima mushobora kuza gukorana kandi ni ngombwa ko umuntu nguyu akwisantaho areze ni ngombwa ko umuntu nk'uyunguyu yumva yukuri umuntu we yumva akuri umuntu umwakiriye ku buryo ubasha gukorana nawe utuntu two hanze akabasha mbese kugira gusohoka gukora ibindi bintu byiza rero umuntu nk'uyu nguyu ntacyo asunikirwa gukora atabishaka ikindi ni uko ntabwo akosorwa na rimwe tuvuge urinjiye urinjiye yinjiye kwa wa mubyeyi wa mubyeyi uzi wa mukecuru uje kumusura arakubwiye wa mukecuru uzi ko afite indwara yo kwibagirwa arakubwiye ati mwana wanjye isenguhe iki Uramubwiye uti mukecuru amata akonje ari ikivuguto se ufite akavuga tiyeya ati ndaje ngiye kukurebera ureba ahangaha utangiye kubona cya kivuguto kimaze kumara iminota cumi n'itanu uri umwana n'uwundi usanzwe mbese bazi muri famiye ushobora guhaguruka ukagenda cumi n'itanu uyu muntu arahagana hehe ugiye mu gikoni umusanze arimo kugira ugiye mu gikoni umusanze atangiye guteka amagi umureti ibi bintu biriho bibaho icyo gihe iyo usanze ari guteka wa mureti cyangwa yari agiye kuwukora ntuwuhita umubwira ngo ye ngure kiraho si ibyo ngibyo nakubwiye no uramushimira ukamushimira mbese ubutwari ukamushimira uburyo uburyo mbese azi guteka ukamushimira ukuntu bisa neza byaba ari ngombwa wabona yari yatangira yari afite amagi n'intuze n'amavuta mu ntoki ukamubwira ati mama uti nta ntuzi ati nta kivuguto ufite wa mubyeyi akakubwira ati ikivuguto kiraharira ati ikivuguto kirahari ati ukavuga uti mubyihoreye hano ati nawe se ukeneye ikivuguto reka tujye gufata ikivuguto cyacu mubyeyi ahasigaye tugende twicare nyuma turaza gutekera hamwe wa mureti iyo usanze yatangiye noneho kuwuteka uramureka wa mu ruhande ni umukosora ngo ujye kumubwira ngo nari nakubwiye nakubwiye amata none nhekeye umureti ntabwo ibyo ngibyo bikorwa iyo ubikorwa iyo ubikoze ni nkaho uba umwambuye ntabyita ngo iki umushyize hasi pe uba umwambuye umweretse yuko koko afite ikibazo kandi ntago ugomba kumwereka ko afite ikibazo ugomba kumwakira uko ari nta mu byo akora ahubwo ureba uburyo ki umuhita umujyana mu yandi maestware mu buryo bunejeje mu buryo bumugize butuma mbese yumva yuko na byo itangwa iki mbese yumva yuko yifitiye gifite agaciro muri we ukamujyana mu bindi bintu bimushukaho gatoya ahasiga ugafata cya kindi wowe wifuzaga ugakora cya kindi wifuzaga ariko wanamushimiye umwereka yuko ibyo yakoze mbese bifite akamaro ikindi ntabwo akosorwa mu mvugo tuvuge aho ngaho wagiye kuri wa mubyeyi wa mbese wa mubyeyi uhora umusura kenshi uwushize yaragiye afata alubumu arakuzaniye alubumu arakubwira ati iyo ari inzu yacu iyi nzu yacu umuntu mu bihumbi bibiri aha uwo munsi muri kunywa ya mata agiye afashe na none ya album arayizanye akweretse ya nzu akubwiye ko iyi nzu ari iy'umuhungu we icyo gihe uri umuntu utabizi tumubwira utari ku bushize wambwiye yuko inzu yari iyawe cyangwa inzu yari iya Kanaka ibyo bintu ntibikorwa ufata ibyo akubwiye ukabiha agaciro ukikiza aha yari inzu nziza koko nibyo ukamwereka ko ibyo avuga ari byo n'ubwo kuri wowe atari ukuri iyo ubikoze gutyo uramureka mbese akavuga agavuga nyine ibyo ngibyo byo kuri we kuko aba ari ukuri aba ari muri monde ye imwereka y'uko iyo nzu koko yari igurye na gutya bigenda bihindagurika mbese buri munsi bigenda bihindagurika icyangombwa ni uko ubasha kumwakira ukavuga uti yego nibyo inzu ya ni nziza nibyo koko kandi ntiwubisubire aho ngo umubwire ngo ubu niba ushize iyi nzu warayinyeretse wowe urakomeza ukikiriza nkaho ari ubwa mbere iyo yisitwara waratangiye kwikubwira ni gutyo uwo muntu bamwitwaraho ni uwuvuga rero nanone ikindi kintu ni uko utagomba kuvuga navuga ngo iki ni ugomba kuvuga ngo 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 ubushize nakubwiye gutya ngo ntabwo wibuka ahubwo ibyo mubwira ngo ntabwo wibuka ko kera byari bimeze gutya waribagiwe ntabwo ayo magambo akoreshwa ibintu byose bituma aho kugira mubwire ngo ni gutya ngo nakubwiye gutya ahubwo mwibukiranya hamwe mu buryo bwo kuvuga inkuru aho kugira ngo umubwire uti mubyeyi ati ati aturibuka kera ukuntu wagiraga wanyambikaga mu gitondo ukamba isakoshi washyizemo ibinibi ntabwo ari kumubwira utangiye uvuga ati kera kera mubyeyi waratwambikaga wamara kutwambika ugafata ya sakoshi ugashyiramo ibintu nk'ibi waba tubere umubyeyi mwiza mubyeyi ugatangira no kumutaka ibigwi ariko numubaza ngo uribuka kera ukuntu gutya na nagutya ntabwo ko kwibuka byongera mbese ngo bigaruke ntabwo umuntu nk'uwo ng'uwo umubwira ngo ntiwibuka ngo nakubwiye ngo nakubwiye gutya ati uti mwana wanjye urinji mwana wanjye nguhe iki nguhe fanta cyangwa nguhe amata ugiye kubona uramubwita amata ugiye kubona urabonye akuzaniye fanta ntago uhita umubwira ngo nari nagusabye amata cyangwa mu mugiko nakubwiye ati yaryo wambwiye ngo iki wambwiye amata cyangwa wambwiye fanta ntago uhita ujya kumubwira ngo ariko ngo nakubwiye ngo mu mwanya nakubwiye iki oya ya wongera ugasubiramo uti ndashaka ndifuza mubyeyi amata ndifuza amata ntabwo ujya kumubwira ngo nakubwiye ngo ngo maze kukubwira ngo ntabwo ibyo bintu bikoreshwa kuko iyo ubimubwiye ahita yumva muri we agahinda kaje agatangira kwibaza gute yibagirwa buri minota itanu kuko bibaho ku buryo bagera ku rwego yibagirwa buri minota itatu ukamubwira umubwira uti mpamata akagenda yagira inyuma y'urugi akagaruka ngo harya umbwiye ngo iki icyo gihe iyo bigenze gutyo wowe uragenda ukamusanga ukamubwira uti mubyeyi ngwino tujye gushaka amata ndifuza amata kuko iyo bigeze kuri iyo sitade uko agenda agaruka hajya umbwiye ngo iki mushobora kumara n'amasaha ari muri ibyo ngibyo agenda agaruka kuko aragenda akibagirwa akongera akagaruka ni byiza ko wowe ugifite mu mutwe hakora usobanukiwe wenda uri kureba kino kiganiro uri kureba kino kiganiro uzajya wibuka bino bintu wabona kuko ari muri ya sitade nyuma y'iminota inga haragarutse eee harya mu mwana wa urashaka amata ukamubwira uti mubyeyi ndaje dushaka amata wahara ahita yumva anezerewe uwo muruhuye uwo muruhuye muri we hazamo umutuzo akavuga ati hano ufite umwana unyumva nibuze ikindi ni uko utumbirira utumbirira ku byo ashoboye kurusha ku byo adashoboye ibyo ashoboye nibyo umushyiramo ahasigaye ukamuha amakumpurima ntabwo ibyo adashoboye ari byo twifokarizaho ntabwo ibyo adashoboye ari byo tugenda tukajya kuzana yakoze ikosi rinini akuze agakosa gatoya gatoya cyane uragiye ugiye kuba nk'ubupasteri ugiye kubwiriza muri makeya iyo akoze akantu agakosa mu byo agakosa mu byo ashoboye ntavugirwaho amagambo menshi kuko aya magambo menshi ubwonko bwe ntabwo buba bushobora byose kubigira bigirambere se kuvanamo ikintu gisobanutse agomba kuvugana nawe bigomba interuro ngufiya cyane interuro ituma yumva afite agaciro interuro imuvuga ibigwi interuro imuhumuriza kuko uko utamuhumuriza uko uvuga ibintu byinshi niko mu mutwe biba bimeze do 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 yo niko mu mutwe ahitangira kuba ajite akabura amahoro ugasanga bamwe ukajya ukabona iyo ari abagabo noneho muri we hazamukamo n'uze kuko ntabwo mpamvikana hazamukamo uburakari ku buryo ashobora gufataga akagira akamena ibintu ari akantu gatoya gusa kuko wowe utabasha mbese muri mw'imakeye yakoze akantu ntubashe kumushimira ukajya kuvuga ibintu birebire ntubashe no kumutujisha ngo umubwire uti nta kibazo papa turabikorera hamwe turabikosorera hamwe ngwino nkwereke tubikorere hamwe nkwereke ukuntu bigenda muri makeya uyu muntu nta kintu na kimwe agomba gukora atagishaka nta kintu ugomba kumusunikira gukora atagishaka buri gihe cyose umuha uburenganzira bwo gutoranya hanze hari izuba akazuba kari kuva umubyeyi uyu munsi akazuba hanze ameze neza abantu benshi bari hanze nifuzaga yuko twajyana kujyana nawe biranezeza ese urabyifuza tuhora ntabwo umubwira ngo ngwino tugende hanze hari izuba ngo iyi noti n'abandi bari hanze bari hanze bari kota izuba we wenda ntabyo ashaka umuha uburenganzira bwo guhitamo kuko iyo utamuhaye uburenganzira bwo guhitamo ni hahandi ujya kubona ukabona hagati yanyu hari imbaraga wa wundi ubona yataye ubwenge ariko hagati yanyu ni kandi uko mutumvikana ntushobora kumufasha ahangaha mbese inaha iyo iyo yageze mu bintu by'uburakari bwinshi cyane hari ahantu babajyana bakabasohora muntu uze mu ngo kuko baba batagishoboye kugira akubana n'uwo muntu ariko ni ukubanza kureba uti ni iki ngewe umuri iruhande nakoze cyangwa nakora ku buryo wa muntu wacu tumugumisha iruhande rwacu ni iyihe myitwarire nakosora n'iyihe myitwarire nakwiga ku buryo menya uko ngomba kwitwara kuri uyu muntu kuko ni impindura imyitwarire yanjye muri we harazamo mituze uko haza mituze niko twese dushobora kubana mu ntuze mu mutuzo hano kuko iyo bitagenze gutyo akazamo muri we umujinya hazamo n'ikintu cya panike ku buryo ashobora kuvanwa mu rugo kandi birababaza kubona umuntu ukuze avanwa mu rugo akajyanwa mu bindi bigo ahantu yitabwaho n'abantu atazi kandi ari umuntu ukwegereye ngibyo rero ikiganiro cyanjye cy'uyu munsi ni ahangaha dukumva sunikirwa kukigeza mwizere yuko ibingibi mvuze hari ahantu ari icyo biza kukumarira hari niba iruhande rwawe koko hari umuntu umeze gutyo ko hari impamba ukuramo ku buryo ubasha gufasha uwo muntu ukuri iruhande ku buryo mubasha kubana mu mutuzo no mu mahoro no mu munezero bityo uko uko atujije niko nawe biguha biguha ubushobozi bwo kugira icyo akoze mbese icyo ukora iyo adatujije kubera imyitwarire yawe nawe ntabwo ubasha gutera imbere ibintu nk'ibi ngibi mvuze uramutse ubishyize ugerageje kubishyira mu myitwarire yawe uwo muntu uko iruhande bituma yumva atuje bituma yumva yakiriwe n'abamva muri iruhande bituma atagira ikintu cyo kwi mbese cy'ama cyangwa cy'umujinya cyangwa cyo kwikeka bityo nawe uko atuje nawe ukagira umwanya wawe kuko uko aba ajite niko atera akaduruvayo muri famiye yose ahasigaye bikaba ngombwa yuko bamwe muri mwe baguma mu rugo wenda sinamenya cyangwa mu mushakira umuntu uzajya umwitaho cyangwa amuzajya amusimburana cyangwa se avanwa mu rugo simbizi gusa icyo nzi icyo nuko inahangaha abantu nk'aho ngaha bavanwa mu rugo ariko ni ibintu byambabaje cyane byambabaje binkoraho kubona uburyo ki se noneho iyo ndwara atari umuntu gusa mbese ari ubusaza bisanzwe byayitera ahubwo yuko iyo ndwara umuntu uri mu rushaka rwangiza ugiye ku miti ivura agahinda akayimaraho igihe kinini imyaka myinshi imiti itera imeze ivura ako gahinda igira ku rwego itagikora bakamushyira kuri inuze kuri esete bamara kumushyira kuri esete igakora umurimo wayo ikazajya imuzanira ibyishimo ariko ariko yica ubwonko bwe kugeza aho agira iyi ndwara yo kwibagirwa nakubwira ni wowe uri mu rushaka rwangiza Niki ukora umunsi ku wundi gituma mu mutwe wawe utaguma mu bintu bimwe kuko niba utaguma mu bintu bimwe ndakurahiye mu myaka ingahe uzaba ufite iyi ndwara niba uhora mu bintu bimwe ugomba gukora ku buryo ubwonko bwawe bukora ibihe bitabusoma usoka kangahe ku munsi nibande uganira nabo aho muganira muganira ibiki bituma mu mutwe mu mutwe wawe ukanguka ari ibintu bishyashya ni ibiki wiga buri munsi niyo ari akantu gatoya kukubwira gutya si ukubwirana umutima mubi ni uko na aho ibintu byagejeje abantu ni uko na abagore beza banga abana babo bibyara umwana akamuva mu uyu munsi akanga kumwonsa kubera iki ibyo byose ari gutyo byatangiye abo bagore bazarangira bamera nk'abo ngabo bakuze nakoranye nabo ari agahinda gusa ikintu cyanejejeje ni uko yari inzira yanjye kuva ubwo ngubwo natangiye noneho gushaka ubumenyi ndavugana aba bantu bazana bazana gutya ndashaka kumenya izo shako zose uko byifashe ni uruhe rushako mu izina rya yesu rushobora kwica umugore rukamugena kwibagirwa agasigara mbese akamba akamba ni uruhe rushaka rushobora kwica umugore bakamuzana ahantu abana ntibazajye mbese abana baramaze gutatanamo ku buryo n'abana baza kumusura naravuze mu izina rya yesu ndabishaka byose mbimenye kandi icyo ushaka ndakigeraho mbese mikoremo egisperiyanse ntabwo imana ishobora gukoresha umuntu udafite isituwari niba ibyo ukora ubu ngubu nta isitari iri inyuma na egisperiyanse wabigizemo nta bumenyi ufite ufasha abantu runaka ni ikibazo kuko imana igushyira mu bintu ibi n'ibi ku bantu biba ari puresi ibintu nk'ibi ku bantu runaka ntabwo ari abantu bose iyo nicaye ahangaha mvuga urushako rwanyi ni ibintu abantu badashaka kumva ariko nibyo naremewe inkuru yanjye ni ndende ako ni akantu kagufiya ubuhamya bwanjye mu minsi iri imbere nzabusohora niho muzamenya urushako rwangiza impamvu impamvu nabigiyemo ibintu bitajyanwamo n'abantu ibintu byajyanye mu bintu mu bitaro mu bintu uze mwisanga mu bitaro nk'aho ari ndera nakwisanga indera nkabona ari ngewe mwirabura wenyine wari urimo abandi ari abazungu bo mu rwego rwo hejuru bafite karagiteri nagize ku rwego nibaza niba ngewe ubwangi ntaribeye ntangira gushidikanya gushidikanya n'uwundi we niba uzi ibindi ku mutima atari mbese niba andi muzima ahubwo no mu mutwe niba ibindi ku mutima koko ari uwiteka bishyizemo ariko yari uwiteka kuko iyo aza kuba atari uwiteka ntabwo imeri zanjye zari kuzajya zuzura iya batari uwiteka ntabwo nari kujya kubyinjiramo ngo bihwanane neza nanjye n'uwundi we shuti yanjye aho uri ndabizi ntibikoroheye ajenda irahari iri munsi yizi rayifu uko uko ari zombi igihe cyose ku wa gatatu no ku wa kane ushobora kumbona gerageza usohoke mu muze uburyo ufite ari bwo ukoresha utangirire ku bikuriye iruhande ku buryo ukoresha ubwonko bwawe mu minsi iri imbere utazisanga uri wenyine nta n'abana baza kukureba kuko ntagahinda bifurije mwese umunsi mwiza n'abanyu kandi nawe uri wenyine ntabwo uri wenyine kuko uifite mu gihe wifite ushobora kongera kwirema